turabasuhuje mwese nshuti bakunzi ba radio urumuri namwe basomyi ba RSP info ikaze muri iki gice cya gatatu ari nacyo cya nyuma kiganiro duhabwa ubuhamya na Chaste Gahunde mu gice cya mbere yadutekereje inzira y'umusaraba yakoze mu buhunzi yakoreye mu gihugu cya Congo hagati y'umwaka w'1994 kugeza mu mwaka w'1997 hahoze hitwa Zaire yakoze ibirometero bisaga 2000 n'amaguru anyura mu nkambi zinyuranye mu ntambara n'ubwicanyi ndengakamere mu gice cya kabiri yatubwiye uko yasubiye mu Rwanda mu mwaka w'1997 asobanura uko yakiriwe akaga yahahuriye nako hafi kuhasiga ubuzima Imana igakinga ukuboko mu gice cya gatatu turibaza niba yarageze ahagatura gatuza akiga nk'abandi cyangwa niba byarahumiye ku mirari tugiye kumutega amatwi muri icyo gihe nabaye nkugira gahenge none ntangiye kwijajara nkajya nsohoka nkabona nkasanga urundi rubyiruko tukajya gukina umupira rwose kuri ku biro bya ku kibuga cy'umupira tugahura n'urundi rubyiruko abana barokotse tugakina umupira abantu bose tugakina umupira none utangira ukumva hari ikintu cy'icyizere kiri kugenda kiza ko ubuzima bugiye kuza cyakora ubwo noneho hakaba urumva turi mu kwa munani kugiye kurimo no kurangira hari ikibazo cyo gutekereza noneho ababyeyi batangiye gutekereza bati noneho ni ugutekereza ishuri rero ugomba gusubira mu ishuri dore barumuna bawe dore barakomeje kwiga wowe igihe cyaratakaye ni ugukomeza ku ishuri wenda nubaho wenda hari igihe wazabaho nuko noneho ariko kujya ku ishuri habaga hari ibintu bibiri kondisiyo ya mbere urumva nta ndangamuntu nagiraga cya mbere kwari no kwandikira musenyeri kubera ko nigaga mu iseminari ku Nyundo ntigomba kwandikira musenyeri mubwira yuko nifuza kujya mu iseminari ngira amahirwe padiri mukuru amimfashamo padiri mukuru arambwira ati andika ibaruwa nzajya mu nama nzayimushyira musenyeri angirira icyizere bangirira icyizere baranyemera nuko banyohereza mu mwaka wa kane rero mu iseminari muri Nkumba ubwo ni seminari ariko kubera ko ku Nyundo hari harasenyutse bakiri imyaka mitoya ku Nyundo bari barahasenye hanyuma mu kongera kuredemara bakajya bagenda bafata umwaka umwe imyaka ibiri gutyo ubwo rero njye nahageze uwo mwaka wa kane ku Nyundo udashobora kuboneka hanyuma banyohereza mu iseminari yo mu Ruhengeri ariko mbere yuko njyayo ubwo icyo nashaka kuvuga ni uko nagombaga indangamuntu icyo cya mbere icya kabiri nagombaga gukora hari ibintu bitaga amahugurwa y'abantu bavuye muri Zaire bavugaga ko abakozi n'abanyeshuri izo ngano bagomba kuzikora byanze bikunze ngo kugira ngo babarutse ngo uburozi ngo bariye bakiri mu mashyamba ya Congo ubwo ibyo byari ibintu bibiri mu by'ukuri nandikiye musenyeri kandi padiri mukuru yari yankoreye rekomandasiyo nziza padiri mukuru yari umuntu usanzwe uziranye n'umuryango wanjye wari abakristu bakomeye ndetse n'inama ya paruwase rwose ndumva umwe mu babyeyi banjye yarayiyoboraga mu by'ukuri padiri mukuru yari yantangiye ubuhamya bwiza rwose ko nta kibazo urumva nuko musenyeri nta mbese padiri mukuru yari yambwiye ati byanze bikunze bazakwemerera nuko atariko musenyeri yambwiye ko ashobora kuzakohereza mu Ruhengeri ati mu Ruhengeri cyangwa se ku Karubanda nta kibazo noneho ubwo ariko hagati aho hagomba icyo cyangombwa cy'ingando cyo ko wakoze ingando ko ntabwo washobora kujya mu ishuri utarakoze ingando gufata rero umuhanda noneho tujya kuri komine kwa burugumestre hahandi ya komine nari naratinye kujyaho Jean Claude nakubwiye bahufunga abantu bakica abantu noneho nta mahitamo nari mfite nagombaga kujyayo kugira ngo bampe icyangombwa cy'inzira kinjyana mu ngando ingando yaberaga hehe irunda nanone hahandi aho twaraye bwa mbere tutaha niho twagombaga gusubira n'ubundi kujya gukorera ingando niho hari gukorerwa ingando abanyakibuye na Cyangugu na Gitarama niho bakoreraga ingando nuko ubwo rero aho ngaho nta mahitamo mfite kwari ugufunga umwuka maze gufunga umwuka ndetse hari naho ababyeyi bageze barambwira ati ariko ibyo by'ingano waburiya ntawo wabyihorera tukagenda ukabitekereza musenyeri ko ari danjore ati none ukazajya kwiga utakoze ingando nuko ntange ariko nkajya none ariko nge nkababwira ariko rero buriya hari ikintu cyitwa destin ntihari destin rwose ntagomba kugira
ibiki nicyo kimenyeso kizanyereka ko imana imfitiye umugambi niba ninge nabakamfunga cyangwa bakanyica ubwo naho nzabageze nuko aho ngaho rwose turahangana aho ngaho barabyemera nuko ndagenda njya kuri komine ngeze kuri komine ndagenda njya mu biro bya burugumestre yari umugabo cyerere yariganye na papa mu byukuri ariko yarokotse genocide yarazi famiye yarayizi mu byukuri ariko ibyo ntibyakoraga yari yarahindutse undi muntu wese ngo sinshaka kubijyamo cyane kuko azabyisobanurira azabyivugira ariko ntago icyo nshaka kuvuga nuko hatarimo ikimenyero cyo kuvuga ngo ndagenda mubwire wenda ahita nkorera igipapuro cyakora narahageze mpahura n'abandi nagize amahirwe mpahura n'abandi banyeshuri nka 30 bari kuvuga ati rwose twe turashaka kujya mu ngando nimudukorere igipapuro cy'inzira nta ndangamuntu dufite turahungutse twese rwose twari tugomba kugirunda none mudukorere ibipapuro by'inzira nuko adufata muri rusange batwa twohereza kwa sekretere twandikira ibipapuro by'inzira bukeye mu gitondo dufata bisi turagenda tujya mu ngando ingano yamaze iminsi 30 nuko ubwo gucamo ibintu gakeya ngo iminsi 30 irangiye tujya mu iseminari ndageze mu iseminari nsanga baranatangiye umuntu yavuga ko ugize ikintu cy'amahirwe n'umugisha kuko ugiye kwiga mu ishuri ugiye gukomeza amashuri kandi mu ishuri twavuga ko ritanga ubumenyi n'uburere n'ahantu heza mu iseminari ku bantu tuhazi niyo mpamvu uvuze ko harimo n'umugisha ubwo rero urakoze uwaruvuze uti bigiye byari n'umugisha kuba ugiye no mu ishuri ryiza nta nubwo ari waraho gusa umugisha uwo mugisha urangirira ku bwanjye wari n'umugisha navuga nuko hari rya jambo ngira ngo ni Fred Sekikubo warizanye ryo kuba ngo ibihekane ijambo ryo kuba ngo ibihekane nge wari umugisha nange wari umugisha w'ibihekane kubera iki harimo kuba nsubiye mu ishuri n'ubundi ndetse mbere rwose no muri icyo gihe numvaga rwose nta n'icyambuza no kwiha Imana nkaba nsubiye mu iseminari ni ishuri ryiza ritanga uburere ariko noneho ikindi gihekane kiyongeraho nuko hari ahantu kure yaho natekerezaga ko wa musirikari noneho naza muri vakanse azaza ntambone nicyo nari natekerezaga cyane kuko nari namaze kubona ko yaragiye ngira agahenge nta wundi muntu wari warigeze amahotera nta wundi wigeze ngira ikibazo n'ikimenyimenye nageze no kwa burugumestre nawe ntiyamfunga kandi yari yambonye rero yose ntiyaranyobewe nagiye mu biro bye ndamuvugisha twavuganye kuba ataramfunze ni ukuba ko nta kibazo nari mfite abandi kuba batarampote nta kibazo nari mfite ni ukuvuga ngo ikibazo nari gifitanye na wa musirikare ubwo rero naravuga nti ngize amahirwe ngiye kure naza muri vakanse bazamubwira bati uwo muntu wenda yaragiye agiye kwiga ntazabona wenda ntazagira imbaraga zo kuza kunsanga iyo kure ubwo rero urumva ko kuri njye wari umugisha nagiye naragiye rero ndiga guhera muri 97 nko mu kwa 9 nyine kwa 9 kurenga kuko twakerejwe n'ingando ndiga nahuriye n'abandi banyeshuri nabo bavuye batwitaga batingitingi mu by'ukuri harimo abanyeshuri benshi cyane bavuye hanze turiga ku buryo wasangaga iyo poromosiyo yacu twara benshi uretse nk'aba poromosiyo yacu twara abantu nka 25 cyangwa na 2 gutyo ariko uretse nka 4 cyangwa 5 nibo bonyine batari baragiye hanze abandi twe tuvuye hanze wasangaga rero mu by'ukuri kwiga habaga harimo ikintu cyo kuvuga ngo natwe twerekane ko dufite ubwo bushobozi kubera ko harimo niyo stigmatization yo kutwita abatingitingi none tukarerekana ko nibura dufite n'ubushobozi nibura mu mutwe ko turi abahanga turiga wa 4 wa 5 wa 6 narangije mu mwaka w'2000 tunarangiza neza icyo gihe ishuri ryacu rwose twabaye n'abambere mu gihugu nubwo ubwo rero igikurikiyeho rero nuko nashatse noneho ubwo nkirangiza nashatse kujya muri iseminari nkuru urumva hari harimo n'ibintu by'imihigo byinshi cyane narakoze hagati aho ngaho uko situation yagendaga iba nabi niyo rozari navugaga hari naho rwose nari naragikoze umuhigo naravuga nti nyagasani nti rwose n'umuproteja ntibanyice ntibanamfunge nti rwose nzakubera umusaserdoti mwiza uwo muhigo nari narawukoze Jean Claude burya ibintu by'imihigo abantu bajye babyitondera cyakora wende nyuma yaho ubwo turaza kureba ko wende atari njye waba warawishe kuko kondisiyo nashyiraga ku mana
naravuga nti niba tanyica niba namfunga reka turaza rero ko turaza kureba ko nyiri byaje kugenda ubwo icyo gihe nasabye ngiye kujya muri Grand Seminary bahita bananyemerera rwose musenyera ahita anyemerera amaze kunyemerera ubwo urabizi nduva wize mu seminari nawe ubundi yatangiye kumwemerera kujya muri Grand Seminary ubundi uwo watangiye kwitwara nk'umufaratiri rwose watangiye kwadopta iriya mico nyine ya gipadiri watangiye no na za brevier rwose urabona watangiye bese kwitoza mu by'ukuri kwinjira mu busaseridoti ariko reka rero vakansi zigeze hakaba mu gihe najyaga naje kujya gushaka indangamuntu urumva icyo gihe cyose cyamaze imyaka itatu yose nta ndangamuntu nagiraga nigiraga ku ikarita y'ishuri ikarita y'ishuri niyo nagenderagaho ariko noneho ntirarangiye urumva ngiye kujya mu buzima bundi njya ngomba kujya gushaka indangamuntu ngiye gushaka indangamuntu bampa indangamuntu niba barabikoze babishaka cyangwa batabishaka bandikamo izina rimwe gusa noneho ngomba kujyana ariko ibyangombwa muri Grand Seminary kugira ngo niyandikishe muri Grand Seminary Rutongo nagomba kujyana amatestation ya commune hari attestation d'identité complète wagomba kujyana ni ibintu by'ipapuro bagutumaga mu by'ukuri ni ibintu mu by'ukuri umuntu afite uburenganzira ariko muri kiriya gihugu nyine iyo umuntu ashatse arabikwimada ukagarera nge rero barabinyimye kuri commune nagiye noneho barabinyima pe barabinyima ibyangombwa babinyimye igihe cyo kujya gutangira muri Grand Seminary kiri ndakigera ibyangombwa barabinyimye nuko noneho ndagenda mbwira musenyeri naramubwira musenyeri ngiye dore ukuntu ibintu bibazo dore uko bimeze ndabimubwira aza kuri mutekereza arambwira ati c'est malheureux ati vraiment ati c'est malheureux atari kubwo ntacyo ati genda ati ibi nibigenda neza ati amarembo arafunguye ati admission yawe ati tuzayigarda ati kuzageza igihe ibi situation izakemurika ati nta kibazo wowe ugenda ukomeze witonde ati uzajya ugezaho amakuru yawe ndamugaye ntisawo ubu ndagenda mbaye aho muri Grand Seminary Rutongo baragiye baratangiye ndetse icyo gihe najyaga nyuzamo nakajya no kubasura n'icyumba cyanjye gihari cyanditseho rwose gahunda chaste yari nimero chambre 3 nimero 3 akambaza ati se kutaje nkababwira ndi hari utubazo nyirimo gukemura nuko finalement bibaho nono bigeze mu mwaka 2021 nibwo naje nabonye mbese ibyo byo kujya muri Grand Seminary biri kungora ni iki none ndavuga ariko wakwigira wajya kwiga handi nyuma haje kuzamwo ikintu cyabaye nk'igifungura amahirwe icyafunga amahirwe nuko mu 2021 habaye amatora muri kiriya gihugu hanyuma burugu besere twari dufite wari waragiye ho genocide ikirangira ntiyatorwa hatorwa undi mu burugumestre uwo mu burugumestre noneho ibyangombwa byose nari narabuze arabimpa amaze kubimpa kubera ko nabonaga ibintu biri kugira noneho nibwo njya kwiyandikisha muri kiye ni iriya shuri riri ahahoze yitwa Iyamuseya muri ya institute yitwaga Iyamuseya riri i Remera nibayitaga kiye KI ni Kigali Institute of Education cyangwa se Institut Supérieur Pédagogique niko bayitaga urebye ni ishuri rikuru nderabarezi none ndavuga ni nacyo reka mbe ngiye ahangaha ariko mu by'ukuri nagiyeyo ari nko gufata igihe kugira ngo ntata igihe wenda umwaka utaha nzajye muri Grand Seminary ariko ntarataye igihe gusa rero aho ngaho narahageze noneho destin iza kwishushanya ku bundi buryo ari nabiyo gice cya gatatu wenda tujye kugeraho ngira ngo nihute kiraziza no kutugeza wenda cyatumye wenda uyu munsi ntari mu Rwanda tugeze ndagiye ngiye kwiyandikisha ngo hagati aho ngaho ubwo ntabwo mvuze ko twagombye maze kwiyandikisha ngo batwohereje kujya gukora ingando y'abanyeshuri bagiye kujya muri universite ingando yakorwaga iminsi 45 tujya ahitwa igishari ni ingando mu by'ukuri abanyeshuri nkabira basigaye babona bakoresha intore icyo gihe babikoreshaga abanyeshuri bagiye kujya muri universite noneho rero nyuma y'izo ngando ni ukuvuga ko wemerewe muri iryo shuri rya kiye narahiye naremerewe nari mfite amanota meza njya muri kiye nuko ntagiye ndize ariko uko sisiteme yari imeze umwaka wa mbere ubwo igihugu cyari kimaze kwemeza ko abantu bazaba biga indimi ebyiri igifaransa n'icyongereza muri universite ariko mu mwaka wa mbere akaba ari umwaka bari barise ngo ni EPLM
ndumva ni nk'EPLM ntago nibuka mu byukuri niba ari étude préliminaire de langue moderne ndumva ari nk'ibyo ngibyo noneho niba warize muri francophonie nkatwe urumva twarakuriye muri francophonie mu byukuri bakaba ati mu mwaka wa mbere muzawumara muri kwiga icyongereza kugira ngo mujye kuri niveau biricyo ni mujyana muri mutangira kwiga muri faculté neza umwarimu ashobora kubigisha mu cyongereza cyangwa akabigisha mu gifaransa bizaba n'ururimi avuga mugakurikira nta kibazo mu by'ukuri hari initiative nziza yo kugira ngo abantu babe bilingue nuko gusa icyagaragara rero nuko abana babaga bafite niveau zitari zimwe nkatwe twabaga tuvuye mu iseminari indimi zaratworoheraga cyane ariko hakaba hari n'abandi bana twakubitanaga ugasanga noneho ni nko gutangira mu by'ukuri ku buryo wasanga ari ishuri kandi bafataga abantu nka 300 400 promotion yose bakavuga bafata mwese mukaba muri sari imwe muri kwiga ibyo bintu ariko ugasanga kubera iyo zo niveau zidahuye ugasanga nyine bamwe baradindira ariyo kayanjye nkanjye njye byarandindizaga mu by'ukuri byanatumye ngo njye reka nze kubera urumva byatumye njye mbona igihe ayo masomo sinayagangiramo cyane ahubwo natangiye kwiyinteresa ku buzima bw'ishuri ubuzima bwa universite nibwo rero munsi umwe hatohomaze icyumweru gusa twamaze icyumweru kimwe naratambutse hari abakiraga afishaje nsanga batumiye inama y'abayobozi b'amapromosiyo abanyeshuri bagira organisation yabo hakaba rero noneho hari buri promosiyo igenda igira umuyobozi bakagira n'ubuyobozi bwa association y'abanyeshuri yitwaga SAKI Student Association of Kigali Institute of Education twayita ngo ni SAKI noneho abo bose rero hari igihe bakoraga inama nyine rimwe na rimwe nyine bakareba ibibazo abanyeshuri bafite abavugira amapromosiyo bakayavugira noneho njyewe nita ikintu gitagiye nkubita mu mutwe nce ko aha hantu tuhamaze iminsi itanu se iyi promosiyo ya twari promosiyo ya kane ubwo abize muri kiye bahita bashobora guhita bibona aho bari baribo ko twari ko tukihagera ubu se umuntu uyoboye promosiyo yacu ninde yatowe nande yagize byagenze bite kubera ko mu bantu bari bahari bose nari uwa kabiri hari umuntu umwe warandushaga amanota gusa kuri diplome hari umuntu umwe wari warandusha amanota nari naramubonye ariko nari uwa kabiri hamwe ni uwo muntu se ni uwarushije abandi wenda amanota akaba ari uyukuyoboye iyo promosiyo cyane cyane ko ibintu by'ubuyobozi ni ibintu byari bisanzwe bindimo mu maraso hari ukuntu byarankururaga cyane ese uwo muntu yaba yaratowe ate harimo ikibazo mpamagara umuhungu twari twakundaga kugendana namwe ni ibintu wayoboye ati ni ibiki buse n'indi namwe ni wereka nkwereke reka ku wa gatanu tuzagere tujye muri iyi nama ibi bintu babidusobanurire nibwo tukihagera umuntu uyoboye promosiyo yacu n'indi ubwo rero urumva ko ndetse ni uko itangiye kwishushanya turagiye ku wa gatanu izigurageze ku wa gatanu turagiye tujya mu nama tuhageze barabanza bari presenta bati rero perezida wasaki vice perezida habaga komite nyine perezida vice perezida sekreteri hakaba n'abashinzwe ushinzwe imibereho myiza ushinzwe umutekano ushinzwe ikidoko hari amadepartement menshi noneho hakaba rero bagera kubahagaraye amapromosiyo premier promosiyo ikagira uwayo deuxième promosiyo bageza kuri quatrième promosiyo ariyo yacu tuhaguruka turi batatu tuhagurutse turi batatu noneho ubwo hagahaguruka njyewe na wa muhungu nari nabwiye noneho duhagurutse tubona hari undi ku ruhande niho duhita tugira igitekerezo turabona tuti donko uriya niwe bari niwe bari ba mu by'ukuri niwe warushanyije guhagarariye poromosiyo ariko duhagarara ngo turabona ibi bintu reka tubyumve nyine baraza kuri noneho abantu baba batise ko muri batatu mpita mfata ijambo ntabwo nategereje ko basipikira mpita mfata ijambo ndavuga ngo twebwe nibwo tukihagera ntiturabona umwanya wo gutora umuyobozi wa poromosiyo niyo mpamvu nyirabonye ibitangazo ryanyu yintuza iyo invitation yanyu imbona harimo ikintu kidasobanutse niyo mpamvu nitwe twaje aha ngaha turagira ngo mudufashe no kubisobanura nk'uko bose barumirwa ariko mbona nyine abantu hari n'abashatse gukoma amashyi nyine kubera uburyo nari mbivuze ariko bo bakaba bazi sisitemu uko ikora uko sisitemu yakoraga ni uko hari uburyo ki rya shyirahamwe rya ibuka n'amasosiyasiyo ari cyangiyeho ayo bitwa ARG asosiyasiyo des etudiyans rescapés du genocide hari ukuntu baba bashaka gukontorora ibintu nk'ibyo by'imyanya ibyo kuyobora nk'ibyo by'amasosiyasiyo noneho bakagenda bashaka kubikurura ndetse bikaba na ngombwa ko amatora rimwe na rimwe bayigizayo
n'ikimenyimenyi nuko nyuma amatora yaje kubaho kuvaho burundu burundu ubundi cyo gihe cyacu bwo amatora yari yemewe ni nayo navugaga nti se ko tutaratora uwo muntu mwamushyiraho gute nuko icyo gihe barareba nano no komite ibiganiraho se nijya ku ruhandira biganiraho bamaze kubiganiraho baravuga bati bo ati none tugati dusanze rero bati mwese mufite ubushake bwo guhagararira abagenzi banyu bati none ubwo mwese mubaye abayobozi ati nimugere mwebwe mu batatu nimwitoremo umuyobozi wa promotion mwitoremo uhagarariye abangurofone mwitoremo n'uhagarariye abafrancophone nguko ikibazo kuba gikemuye noneho turagenda tujya ku ruhande nge n'uwo muhungu wundi twumvikana ko rwose nge mba chef wa promotion we akaba uhagarariye abafrancophone uwo muhungu wundi bari bana ari nayo bari badizinye mu byukuri yari yarakuriye muri Uganda yari afite ababyeyi bari baravuye muri Uganda nawe yaraturutse muri Uganda yari ungwe rero twamuriraga mu bangorofone nawe ahagarira angorofone icyakora byagaragara ko bari basetinze nyine ngo abe president ubwo nyuma yaho rero byaje gukurikiraho tubyihutishije ni aho ngaho niho ibibazo byanjye byaje kuvuka mu byukuri uko uyo activisme nabigiyemo noneho mbyinjiramo tumaze kugira gutya mbaye chef wa département noneho kubera ko narya shuri ry'icyongereza nge mu byukuri ngewe kwabaga rukunsubiza inyuma ngewe nabaga ndi kwishakira amajwi kuko twaravuga tuti hazaba amatora kandi ngomba gushaka abantu bantora nge nirwaga ubwo ndi gukora amadovoir y'abandi nkayabakorera ndetse n'abantu banduta rwose babaga bafite ama dissertation y'icyongereza baranzaniraga nkayakora ubundi nkirirwa ndi gushaka amajwi mvuga niyamamaza njya kuvugana n'abarimu hari abarimu batwigishaga bari baturutse muri za ecose bavuga icyongereza gusa umunyeshuri wese ufite ikibazo akaba ati mujye kureba shefu nkagenda nkajya kuvuga nibyo niberagamo nuko ubundi nkagenda njya gukora ibizamini n'ibyo ubwo rero nibwo haje kuzamo ikibazo babana bo muri ibuka na za erije bose ibyo bibazo byanjye baza kubiganiraho nge ntabyo nzi nyuma igihe cy'amatora cyegereje mu by'ukuri naje gufungwa narafunzwe baramfashe umunsi mvuye gufata bourse bari ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa munani umwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri saa sita n'igice z'amanywa umupolisi yamfashe imbere y'akabari twari turi mu kabari kari imbere ahari sitasiyo ya polisi y'i Remera ni hagati y'ishuri ryacu na Stade Amahoro aho urabona aho hariya no kuko hari hari aka microfinance kitwaga ICT ako ka inyo de case de travail niho rero nge nanyuzaga bourse none ubwo wari umunsi wa bourse tujye kuyifata turi ndi kumwe n'undi muhungu w'inshuti yanjye tumaze kuyifata turabatereka dufata icupa rimwe urumva ari kuvuga ati ibiki byose nari natangiye kwitwara nk'umuyobozi nuko ntibwino ngo yicupa shangwe ngo yicupa ngiye mba ndi umuyobozi tujya mu kabari twicaye mu kabari nibwo abapolisi baje kunsangamo baramfata bamaze kumfata barambwira ngo hari ibintu ngo bibere muri ako kabari ngo ugiye kujya gusobanura mbanza kuresista ndanarwana hanyuma ariko bigeze aho abantu baraza barankumvinga baterega wowe urabona umuntu w'umusore urabona umeze utyo atekereza niba hari icyo wikeka niba ntacyo wikeka se abantu niba hari icyo bagiye gukoza ati wagiye ukagisobanura ukigendera wahamugaye nawe ndategereza ariko wahamugaye niko ntacyo nikeka ubundi nuko ndemera da baranjyana baranshorera baragenda bangeza kuri sitasiyo ya polisi ninjiyemo batizana ibyangombwa nti nta byangombwa mfite nabibimye ku bushake icyakora nabimba indangamuntu mbaha ikarita y'ishuri ntingenda umunyeshuri ni gahari haruguru bati sawa bandika muri rojisitire bamaze kwandika muri rojisitire bangiza ahantu mu rugo mu gipangu igipangu cyari gifite porutaye y'icyuma nuko bati bawicaye aho ngaho mu kanya ibyawe birasobanuka ndahicara guhera iyo saha sita n'igice bigera saa kumi n'ebyiri ubwo barahizimburana abapolisi bari mu polisi wari wahiriwe asimburana n'undi uje araza arambwira ati ngwino ahita amfungurira anjyana mu bandi ba prisonnier donc abantu bafashwa aho ngaho bari kuri iyo brigade aba aramfunze nta kintu yambwiye ntaki nuko arambwira ati ese ufite umuntu uza kukugemurira ndamubwira ni ahubwo se kuki mumfu arambwira ati oya ati ngewe ikibazo cya ntango nagikurikiranye ati buriya bazabikomeza ejo ati ngewe nje kurara izamu atariko bazabikomeza ejo bambwiye ko ati uraramo ateshobozaga kukurebera oru hari kuwa gatanu
abantu bamenyereye rero ya systeme ya prison kuwa gatanu yo bagufashe ubwo byanze bikunze umaramo weekend nibyo kuko kuwa gatanu ni mugoroba barafunga kuwa gatatu na kereza bari mwiza mu rya weekend nta muntu ushobora gusohoka bitarageza kuwa mbere nabwo akenshi kuberako babaza guhera mu manama kuwa mbere nabwo nta nibijya bibaho binde bifata kuwa kabiri muri weekend ubwo birirwa batunda abantu babazana basinza barwanya bagize bate babazana barundamo nuko ariko yarambeshye ati we nta kibazo ati we mbira niho hari umuntu wa kugemurira nkubwira muhereza nimero yo y'umuntu wo kwishuri wa kuri aho ngaho kuri kiye umuntu warushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri nkubwira ko aramuhamagara ati hari umunyeshuri wanyu dufite ati mumuhereze ibyo kurya banyohereza ibyo kurya ndarya kwa gatandatu ndimo ku cyumweru ndimo kwa mbere ndimo wapi nta kintu bambajije nkabaza nese bite ngo ariko ngo baza ngo hari umunyeshuri ngo mwigana ngo azaza gusobanura ibyawe bigeze kwa gatatu nibwo haje umupolisi wari waje aje gukora ntara arampamagara arambwira ati bikosesha ati ko hari umunyeshuri mwigana wavuze ko ngo wakoze genocide noneho mpita ngo mukana ndumirwa noneho byabiri bitakumirwa ariko none ukagwa mukantu ati hari umunyeshuri mwigana ati uzaza kugushinja ati ikibazo cyawe ntabwo cyoroshye ati ngo ushobora kuba hari warakoze genocide yampaye kadata rero numva ko ibintu bitoroshye noneho umutima uransimbuka ubwo ndi kwanga ko bitinda kuko gusubira muri emotions icyo gihe norubaruma ni ibintu katastrophique ni ibintu destructive mu by'ukuri kwa kuntu umuntu aba demoli ukumva urashwanyaguritse neza no wikubise hasi icyizere cyose wari ufite mu buzima byabiri bavuga kuti wa muntu yarankubise ariko nibura yari yaragiye birarangiye kwa kuntu bavuga kuti nibura n'izi seminari cyangwa zenerize uko aho waba warize hose imyaka itatu yarashize kamemu namaze imyaka itanu muri kino gihugu nta kibazo nagize uti none ibintu birarangiye byose bigahita byikubise hasi nuko mbaye aho ngaho noneho ntangire kunanirwa kurya birananira aho ngaho namaze iminsi 13 ariko amaze kumwe ngo hari umuntu ngo uzaza kukushinja ngo kuvuga ko hari genocide wakoze nahise ntekereza ikintu igitekerezo cyahise kinzamo nuko aho kuri iryo shuri umuntu wari ukomeye cyane muri ARG yari umunyeshuri ukomoka iwacu muri segiteri imwe ndetse tugiye no mu masano hari aho twahurira ndetse noneho n'ikimenyimenyi akaba yarihishe iwacu mu gihe cya genocide ndavuga ni bon ubwo sa tombe bien ubwo bavuze ibingibi reka nze mutumeho ndamutumaho nti wazaje tubona nti tuganire nti hari ibintu bari kuvuga ahangaha nti kandi niwe muntu wenyine unzi ushobora kuntangira ubuhamya uwo muntu naramutegereje ngo azaze cyakora ubutumwa namenye ko byamugezeho ariko ntiyigeze aza yanze kuza mbaye aho iminsi 13 iminsi wa 13 ku munsi wa ku itariki 16 oya guhera kuri ubwo numva nahageze kuri ebyiri guhera ku munsi wa kugeza ku itariki 16 z'ukwezi kwa munani noneho mu gitondo karekare haje imodoka itukura ivatiri itukura mu gitondo karekare akazi kataratangira ivatiri itukura hazamo umupolisi umwe muri babandi bari baramfashe yitwa Safari yakoraga icyo gihe muri traffic police azana n'undi mwana umwe w'umusore warokotse genocide ukomoka iwacu ndetse papa yamubyaye muri batisimu baba baraje baparika imodoka aho ngaho babwira umupolisi uri kwizamo bati uriya musore turamujyana tugiye kumujyana muri transfer ikintu cya transfer bakivuze numva ngenda shuje kuko njyewe batangiye kuvuga ibyo bintu bya genocide navuze ndi rero ubwo ndi hano mukaba muri kunshije genocide ndagira ngo mbabwire ko njyewe genocide yabaye ndi ku kibuye none aho kugira ngo mumfungire ahangaha ni munjyane ku kibuye mugende mubaze abaturage abantu bose baranzi ikibazo kirakemuka ariko mundeke nigarukire nzaze nikomereza amasomo ubwo rero uko iyi informasiyo yagiye akayiyabwira bavuze bya transfer nyine ko bagiye kuntransfera mpita numva agenda ashubijwe mpita rwose mfata agakapu nari mfite nako nta nubwo ari n'agakapu n'ishashi mu by'ukuri ishashi yari irimo utuntu tutwenda nari mfite aho ngaho two guhindura n'iki nuko rwose nitegura kugenda ndanasohoka baransohora ndagenda ngeze kuri porutaye nuko niko bwo komanda wa burigade ahageze abona ndi gusohoka baciye kunyinjiza muri iyo modoka ahita bahagarika ati bite byanyu tuba umuntu muramujyana
noneho nibwo nabonye ko hari harimo amanyanga ati umuntu muramujyana barya iminwa mbona batangiye kurya iminwa tomiza mbona ko ibintu bari bakoze mu by'ukuri ntagari ntibiciye mu mucyo kwa icya mbere umuntu umuyobozi wa brigade niba harimo na transfer yagombye kuba bizi ati rero umusaza rero wavuye muri yaravuye muri police communale uribukiye za police communale bari bazihuje na police nationale akaba bari bamuhaye transfer we yaravuye ibutare ngo yabanga sitiko mine yabangamo yari police communale azaho ngaho rero remera mu by'ukuri umuntu mushya nayo manyanga nabo police bahari nta numwe baziranye mu by'ukuri ntaragirana mbese ibintu by'ama complicité arashaka kwikorera akazi ke neza ati bite byanyu nuko barya iminwa batajya kuvuga ngo afande ati bite sha wowe barakubakujyanye ntibarambwiye ngo banyanye muri transfer ati c'est pas possible nuko ati subiramo ahita nsubizamo uyu ntangira kuba ati umuntu uko nshubije bo kandi narinzi ko ibintu byanjye bigiye gutungana nuko kumbi simenye ko ahubwo agijije abantu bari bagiye kunyiba bari banyibye mu by'ukuri bari banyibye nibwo yaranjyanye ansubizamo arabajyana mu biro bye arabavugisha hashize akanya nanjye arampamagara anjyana mu biro bye arambwiye ati rero shaho ati il faut faire attention ati igihugu ati abantu bafite imitima mibi cyane ati abantu bashobora kuza bakagutwara ahangaha bakakujyana nta gipapuro cyanditseho izina ryawe nta muntu w'umuyobozi wa brigade ukwishingiye avuze ati ndamwohereje ati byari birangiye ati ni kuriya bigenda rwose tubire byari birangiye ati ujye usenga cyane ati kuko Imana iracyagufiteho ibiganza ati iyo ntagera byari birangiye nuko mita ya Rosari Jean Claude ni ku nshuro ya kabiri mu Rwanda tubaye turetse ibyo muri Congo mu Rwanda ni ku nshuro ya kabiri umuntu yavuga urokotse ndarokotse ku nshuro ya kabiri nuko arambwiye ati rero ubwo umukomanda wa brigade arambwiye ati rero ubungubu ikintu ngiye gukora aha hantu ntabwo nshobora kuhakurikira ko nta mutekano bafite icya mbere nta dosiye ufite ahangaha handitsemo izina ryawe muri registre ariko nta mpamvu ihari none nta muntu ugeze aza kugushinja ikintu ngiye kugukorera niba wowe ko kumva iyo ushaka iyo transfer uko zikorwa ifasi itransfera umuntu mu yindi fasi ntabwo ngiye nka brigade iri hano sinshobora gutransfera umuntu kuko nta manda nimwe mfite nta manda dare abo bantu nta muntu ayohereza manda ngo ngufate mu by'ukuri ntacyo ati ngenge kukohereza kuri parike irebe ikibazo cyawe hanyuma ikurekure cyangwa ikohereze muri iyo transfer ati ngewe bimve mu maso afata registre nari nanditsemo afata umupolisi umwe wari uhari witwaga Samuel ahamagara ba bahungu babiri bafite imodoka ati ntimuri kuvuga ngo barashaka kujya muri transfer ati nguyu Samuel ntabwo nshobora kubaho umuntu ngo mujyane muri transfer Samuel aragiye kubaherekeza mujye kuri parike ya Kigali yiga ikibazo cy'uyu muntu imwumva ibisobanuro bye hanyuma nira itanga icyemezo kuko niba ari transfer cyangwa niba iramurekura ubwo ababaye indi umupolisi ababaye eremaje na byamaze kugera mu buyobozi mu by'ukuri wa komanda wa brigade yamaze kubyinjiramo hari registre uwo mupolisi tujyanye afite igomba guterwamo kashe no kuri parike ya Kigali kugira ngo bemeze ko bambonye kugira ngo mbese none bibe bivuye kuri uwo mukomanda wa brigade niba amaraso yanjye n'Amerika atazamubarwaho twinjiye mu ivati nibwo mbonyemo wa muhungu papa yari yabyaye muri batisi muraho uwo muhungu rero akaba ari umwana ntabwo ndibuze kuvuga amazina ye uyu munsi ariko ni umwana yari yararokotse jenoside hanyuma ababyeyi be bose barapfa bapfiriye muri stade ya Kibuye nigeze kumva ariwe niwe wabitanzemo ubuhamya bapfiriye muri stade ya Kibuye ariko nyuma yaza gufatwa n'ibibazo urabyumva Jean Claude u Rwanda buriya rwuzuyemo abantu bahungabanye yaje gufatwa n'ibibazo by'ihungabana ajya muri masirikari muri ba kadogo ariko akajya anyaruka akaza akica abantu aho iwacu twari dutuye yiyirisha abantu yarabamaze ndetse yari yigeze no gufata n'umubyeyi wanjye ashaka kumutera grenade ibyo byo ni histoire ne bya bindi narivuze ngo sindibuze kubivuga ariko ubwo bibaye ngoma ko bikomozaho niho nyine abantu namurebye gutya mbonye twicaranye mu modoka niho nahise numva ko
hari ikintu cyari cyateguwe mu byukuri nibo nguwo wakoze ibyo kandi yari yaraga yari yarahije ababyeyi banje nange yarampigiraga yarabibwiye abantu akaba ari we waruje ngo kunjyana muri transfer urumva nyine icyo byari bigamije nyuma ubu twavuye aho umupolisi Samuel aratujyana tugeza kuri parike amaze kutugeza kuri parike adusiga kuri parike bamumutereramo kashe ko bambonye nuko aragenda babahungu n'abahungu nabo bari bagiye ngunjyana muri transfer nabo ko baragenda bari kugura baragenda sigara mu maboko ya parike gutyo ndahirirwa bigeze nka saa 11 baraza bateri ko hari umuntu tutabajije nti nge ntago mwambajije ati bite byawe nuko aranyinjiza ndahunga nge nta mva baramfashe bamfungira ari ahantu nta kintu nzi nuko aragiye hashize akanya hashize nk'iminota 30 ba basore barongera baragaruka uwo muhungu w'umupolisi witwa Safari nako gasore kandi nyine ko navuga kari karagize ibyo bibazo nuko kaza baraza binjiramo bareba umusubstitute wa procureur witwa Gakabanda sinzi niba bagihari nuko bahita banshinja rwose banshinja ko bahise banshinja nge naje kunabimenye nyine ninjiyemo ko barashinje bamaze gushinja barasohoka abarampamagaye ahita asobera ibyo banshinja ibyo banshinja rero akaba ari ibi banshinja ko ngo umunsi ntago itariki ntayo bavugaga ariko bavuga ko mu gihe cya genocide ko njyewe nari kuri bariyeri ngo ko nashinze bariyeri njye nashinze bariyeri hanyuma mpagarika imodoka yari irimo abatutsi hanyuma abo batutsi mbakuramo ndabica nuko akabigasekwa nk'akeza ubwo ibyo byose ntago nshaka gupfobya ko abatutsi batapfuye cyangwa se ko ariko iyo ufashe ikintu nk'icyo ngicyo ukashyiramo ikinyoma ukafata umuntu ukabimutwerera mu byukuri uri gupfobya nyine bya bindi bajya bita ngo ni ugupfobya nuko aho rwose ngo nashinze bariyeri nkafata abantu nkabica noneho avugamo n'amazina y'abapfuye avugamo abantu babiri muri abo babiri numva harimo mushiki w'ako gahungu urumva ako gahungu nakubwiye ko papa yari akabyaye muri batisimu twaragendaniranaga nta bantu twagendaniranaga twaranganaga abana babo bazi iwacu bakaharara tukajya iwabo tukaharara abana babo nari mbazi mu bantu rero yavuze ngo nishe kuri iyo bariyeri yavuze yuko yavuze mu mushiki uwo mushiki umushiki we akana k'agakobwa gatoya mu by'ukuri bo nuko mbyumvise gutyo mitanu ni nkaho nari numvise mu by'ukuri umucyo wahuri mitanumva ikigamijwe mitanumva unkurikira n'uwo ari we mitanumva aho biri kuganisha noneho bo ndamusobanurira ndavuga nti ibyo bintu ni ibinyoma rwose nuko arambwira ati bo ekuta ati iki cyo nagira ngo nkubaze ubu ngubu ni ukubaza ngo mbese urabyemera ati ibyo byose ati ibi ni ibintu biri seriye bagiye kugufunga ati hanyuma buriya ati igihe nikigera uzaburana ati n'ubumwe uzataha ati n'ibigufata ati ngo nyine bazagukatira ngayo nguko ku itariki 16 z'ukwezi kwa munani umwaka w'ibihumbi bibiri na kabiri saa 11 zirenzeho minota nka 15 ninjiye muri gereza nkuru ya Kigali yitwaga gereza ya 1930 niko yitwaga ubu yarimutse bayikuye hariya ku Muhima barayihakuye ntikibaho mba ninjiyemo gutyo nihahamuka mu by'ukuri kuri njyewe hari ibintu nabonaga noneho ko ari navuga ko ari nk'indundu ni rwa rugendo rwo kwinjira mu Rwanda bya bindi narokotse wa munsi bya bibyo kugira gute cyangwa bya bibyo kwibwira ko ibintu byari bigiye kujya mu buryo noneho dore ya ndunduro yabyo ni iyingiyi ibi rero bikaba mu by'ukuri ni abanyarwanda benshi niyo mpamvu ntekereza ko abanyarwanda ni uko abanyarwanda badakunda gukora ubushakashatsi cyangwa badafite niyo liberite akademike yo kuba bakora ubushakashatsi urabona Jean Claude hari ibintu byinshi cyane byagiye biba muri kiriya gihugu hari ibikunda gukorwaho ubushakashatsi nko kuvuga ngo ariko ngo muri genocide ngo hapfuye abatutsi bangana iki akaba ngo ariko no muri genocide hapfuye abahutu ariko nta muntu urakora ubushakashatsi ngo tubwire ngo abahutu bapfuye muri genocide ni bangahe cyangwa bapfuye ryari ese abahutu bafunzwe ni ryari kandi bafungiwe iki kandi bagiye baregwa iki kandi bagiye ibyo bintu nta muntu ugiye yiyenteresa kuri ubwo bushakashatsi ngo amenye uko byagenze urumva rero nk'umuntu waba yarageze mu Rwanda 1977 akaba anageze no muri universite n'ibyo byose yashoboraga no gutanga ubuhamya rwose avuga ati u Rwanda ni paradizo kimwe n'uko uyu munsi ashobora kuba hari abantu bumva ko u Rwanda ari paradizo kubera ko wenda icyo gihe kitaragera
nibyo nigeza kuvuga kare ko FPL uko igende ifata abantu cyangwa igende ibica cyangwa igende bapkinagaza ifite sinzi ko sinzi niba ari formula ariko ifite uburyo kibikora ku buryo ibikora bucece kandi gahoro gahoro ku buryo uramutse udafite vision ireba kuri utareba a long terme ngo mbese ikintu cyose cyo gutekereza cy'uti ibyo ndi gupanga umu ngo nibyo mu myaka 30 niba utari gutekereza mu myaka 30 iri imbere ntabwo ushobora kubona ububi bwa FPL kuko urareba ejo urebe ejo mu gitondo byabiri bajya bavuga ngo abana ngo ba general kanaka ngo ari mu ishyamba ngo ari muri FDLR ngo ariko abana be ngo turabajyana ngo twabahaye buruse bari kwiga uyu munsi bashobora kuba bari kwiga ariko bari kwiga ejo ni bava kwiga bazaba bari he bari kwiga ibyo bari kwiga bazabikoresha hehe bazagira ubwo nagaciye mu nyine n'icyo ndashaka kwerekana ko mu byukuri nabonye ko gufungwa kwanje ni nk'indunduro ya procedure mu byukuri ngena horaga nibaza ntivuga ni igihugu kiri kujya heza ubwo rero nagezemo hashize igihe gitoya warageze mu kwa 8/2022 hashize igihe gitoya president wa Republika atanga itangaza avuga ko abantu urumva ngewe bari banshinje genocide noneho president wa Republika atanga itangaza avuga ko abantu agiye gufungura amagereza bagiye gufungura abantu bakaba harimo ibyiciro bitatu bakavuga ko bazafungura abantu b'abasaza bageze mu zabukuru kugira ngo bese bagabanye ubucucike muri gereza hanyuma bagafungura abantu bireze bakemera icyaha urumva gacaca zari ziri hafi gutangira abantu bagiye batangiye kujya birega bakemera icyaha hanyuma kandi bagafungura n'abana n'abantu baregwa genocide kandi nyamara genocide yarabaye batarageza ku myaka 18 iryo tangazo ryarasohotse urumva amazi amezi atatu ya Rosari Jean Claude navugaga ndabandi bo Rosari gukora ibitangaza wari ukivuga noneho nari narakubye nka gatatu naravugaga nti noneho rwose ibintu bigiye mu buryo bw'ubwo noneho itangazo rya perezida wa Repubulika rirasobanutse ariko buriya niyo mpamvu Jean Claude iyo bavuze ngo itangazo ngo bagiye gusohora abagororwa banaba umubare ukagira biriya ni ibintu ntibiyabishyirwa mu bikorwa narimo kuko hari uwaritanze ntagira suivi ngo amenye ngo mbese byakozwe bakora uko bashoboye muri babandi bagiye gufungurwa hakaba harimo abantu babiri cyangwa batatu bazwi baza kujya kuri radio cyangwa bahabwa ibiganiro bakagira ngo bazwi ko batashye ariko nta suivi baho yo kuvuga ngo mbese koko ko twavuze ngo turacyura abameze batya abo bantu batashye koko ibyo bintu bijya bibaho akenshi ni amatangazo akorwa kugira ngo bakore image nziza bakore communication bereka amahanga kubera ko Croix Rouge yahoraga ibari ku mutwe ivuga iti aba bantu bari kwicwa n'ubucucike abantu bari baricwa n'indwara zandura kubera ko bari kandi abantu ni muri kwacira imanza hashize imyaka ingahe yose abantu barahanga kandi mutabacira imanza nababaye bo bari kuyoboka bagiye mu rugo igihe cy'imanza cyazagera mukazazi bacira mukongera mukabafunga muri iryo tangazo rya perezida wa Repubulika ko bagiye gufungurwa harimo n'icyiciro cy'abo genocide yasanze batarageza ku myaka 18 nawe wahise wiyumvamo byaje kugenda bite rero nuko ubwo nase niyumvamo nyine mpita numva ko byanze bikunze ndi bufungurwe itangazo ritanze ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu mwaka 2023 nuko dutegereje rero ko rishyirwa mu bikorwa hashize nk'ibyumweru bibiri abaprokireri n'abasubustitibe baza kuri gereza baza gukora liste y'abantu bari butahe baraza hari abazi muri 1930 bazi hari icyumba kinini cyari cyarubatswe na Kiliziya Gatolika mu by'ukuri baracyubatse bakigira ari chapelle yabagamo na ndongo yari centrale catholique mu by'ukuri yitiriwe na mutagatifu Teresa w'umwana Yezu ababayemo bose barayizi noneho ubwo procureur akaza akabahurizamo agaha mbese bakora ikintu kimeze nka screening kugira ngo barebe abantu bazataha umprocureur icyo gihe yari uwitwa Gatambiye rero akaba ari umuntu wifitemo ikintu cy'ubugome ubona umuntu ntaseka ntagira ate ubona afite nk'umugambi we mbese wo kwishyiraho amategeko ameze nk'aharaye nuko araza ati abireza hari abantu rwose bireze bemeye icyaha bavuga ati twe twakoze amahano rwose turasaba imbabazi bose bari bagira nko muri 800 yarabagira abaskriningi menya yarasigaje abantu nk'ijana
aravuga ngo abandi ngo ibyo birize ngo ntago bifatika ngo ntabwo ngo abakubita nka hari nuko agera ku basaza hari harimo muri babasaza cyacu cy'abasaza n'abarwa hari harimo n'abarwayi bavuga abasaza n'abarwayi babari bafite intege nkeye none kubera ko bavugaga abasaza ariko bitari précis abasaza n'abo ibyo bakuvuga ngo se n'imyaka ingahe nuko ngo muri mu procureur akurikije imfungwa afite yashoboraga kubyinterpreta uko ashatse wafata imyaka 70 wafata 60 kubera ko umuntu afite intege nkeya ariko icyari siri nuko icyari kigamijwe bari abantu bafite intege nkeya harimo n'abarwayi bafite indwara zidakira nuko abatondesha umurongo atabafite indwara zidakira abantu baraza bamwe batiturwaye sida bafite sida afite igituntu abafite iki bose bakubita hanze ati ya ati sida nanjye ndayirwaye ati mugende ati mugende musubiremo ati mu byinshi ati sida nta muntu utayirwaye ati natwe turayirwaye ati musubiremo abana rero tugezeho lololo atwigiriza nkana atuga ati namwe ati namwe ati tangaza umwana risomye tuti twara risomye ati namwe mugomba kwemera icyaha cyampaye nka data tuti se turemera icyaha tutakoze kandi kwitangazo riri clear aho hantu ati mugende mushakishe neza ati mushakishe mu mwemere cyatu ubundi munamwe tubafungure twaragiye dusubiramo mu byukuri cyakora hari umwana umwe wagiye ari yirega yemera icyaha sinzi ibyo yireze nyine nuko niwe bafunguye wenyine ubwo abandi turasigara nuko bibayaho ubwo turi mu mwaka w'2022 mwaka w'2023 tuwumazemo itangazo riracyafite agaciro 2004 birageze 2004 niho navuga ko noneho nari maze gufata mu byukuri nari maze kwinjira mu buzima bwa gereza maze kumva maze gutuza uretse ko nka 2003 yo iyo tangazo ridaciyemo natangiye gupanga napanze gahunda yo gutoroka ndayipanga nshaka abantu bazantorokesha icyo gihe ntangira no kugira hypertension rwose nuko uwo muntu wagomba kuntorokesha aza kumufunga nawe adusangamo ariko sizi ibindi byaha bisanzwe byo bitare byaha de droit commun nuko mbamza nubiretse nza kwinjira mu buzima busanzwe njya gukora muri kantine ya gereza nkora muri kantine ya kirekire nuko bigeza mu 2004 nibwo nanone hogiye kuza iyo kura yo kuvuga ngo ariko ryatangazwa kubera ko hari abazungu bagendaga bibaza ibintu bakabata ariko se ko mwavuze ngo abantu baratake tukaba tubona abantu bagicushitse bongera kugarura icyo gitegeko cy'iryo tangazo nibwo noneho nakubitanye n'umuzungu kazi rwose wari uri gukora ubushakashatsi aho ngaho turaganira ndamufasha mu bushakashatsi yari gukora mukorera ibintu bya traduction kuko hari benshi yabazaga kandi batazi indimi nuko turakundana mu by'ukuri ikibazo cyanjye akiyinteresaho ndabimubwira musobanura ko naratashye ko mu by'ukuri ndabaza mubwira ibyo uko nafashwe uko nafunzwe ararira cyane yikubita hasi ndangije mubwira ko ariko nagomye kubana naratashye nibura nkajya kwigira wenda niba banankurikirana bakazankurikirana nyuma abyumvise iby'iryo tangazo ko ririho nibwo atangiye kugenda abijyamo ajya gushaka mucyo icyo gihe yari ministre ndumva no yari procureur general none ajya kumureba mucyo aravuga atabo bantu nibande umudamu araza arambaza ati se muhizina ryawe ndamugane oya ntumuhizina ryanjye kuko no muhizina ryanjye nta wamenya ejo wundi uzasubira iwanyu ushobora gusagara ugasanga barandigishije ntubumbwire ko hari abantu benshi turi muri iyo ka kandi tugiye dufungurwa muzungu aragenda bikoramo expose icyo gihe yari ari gukora teze ku bintu bijyanye na droit international droit de Rome donc afite spécialisation muri droit de Rome icyo gihe abikoraho presentation agiye muri Geneva bikoraho presentation avuga ko les enfants bitwaga les mineurs en fait les mineurs iko batigeze babatereta nk'abamineri ko babafata bakabayikira hamwe n'abantu bakuru nuko iyo ntuzimaze gusohoka rero i Kigali barongera babigarukaho n'uno barongera babyibazaho haragaruka arambwira ati nabikozeho na ntuza nabyanditseho na article yarasohotse ati nabivuze n'uri ni Geneve nuko arambwira ati ndongera njye kumureba ati mba mubaze aragerageje kureba mucyo amubajije mucyo aravuga ati tubirimo finalement ubwo bigeze muri 2005 baza kuturekura noneho
baraturekura umwaka 2025 ku itariki ya gatatu. Urumva nafunzwe ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa munani nibwo nafashwe 2022, ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa munani 2025 nibwo nafunguwe. Nuko ako namaze imyaka 3 n'umunsi umwe ndafungurwa, ariko mu gufungurwa n'ubyabindi nakubwiraga mu kanya twavuze ya topic yitwa ingando, bajya kunkoresha bajya kudukoresha izindi ngando. Ukuvuga ko muri iyo myaka 3 wigeze uburanishwa? Sinigeze mburanishwa, uretse no kuburanishwa sinigeze mpabwa ari ibintu bitango ndemeye mu Kinyarwanda, baza amategeko yo mu Kinyarwanda ari ibintu bitango ndemeye. Ni byabindi bafata umuntu ushinjwa bakamugeza imbere y'umucamanza kugira ngo bamumenyeshe ibyaregwa, banamubaze niba yemera cyangwa atemera. Mbere yuko rwose bajya mu rubanza mu mizi, byabindi bita urubanza mu mizi, hari umuhango wa mbere rwose ubaho, ndetse uburyo ntugomba kurenza itegeko ryateganyaga icyo gihe cyacu, ryateganyaga ko bitagomba kurenza iminsi 90. Ko utagomba kurenza iminsi 90 utaragezwe imbere y'umucamanza ngo umucamanza agusomere ibyo uregwa ku mugaragaro, anakubaze niba ubyemera cyangwa utabyemera. Ibyo rero ubwo umuntu kuvuga ngo muri mezi 3 nandikaga ibaruwa mbisaba, ibaruwa ikagenda bakayiteraho kashe ikazagenda, ntumubaze uko byagendaga. Andi mezi 3 yashira ukongera nkandika indi baruwa ikagenda. Narinze mara iyo myaka 3 yose, donc nta dosiye, mu by'ukuri nta dosiye mfite, uretse bya bindi wa mugabo yigeze kunsomera ngo nagiye ngo kuri bariyeri. Ariko ibyo ni ibintu bimeze nka nkete barimo, ntabwo umucamanza yigeze abinsomera ku mugaragaro nk'uko itegeko ribiteganya ngo abimbwire, ndetse nambaza icyo mbitekerezaho. Ni ukuvuga ngo uburenganzira bwanjye bwarahunyowe, procedure barayishe. Nuko imyaka 3 ari myinshi, imyaka 3 ni myinshi cyane. Buri imyaka 3 ubuzima bwawe baba burangije, imyaka 3 ni igihe kirekire cyane. Noneho ubwo rero narafunguwe, icyo gihe baradufunguye, ntabwo ari njye njyenyine badufunguye, turi mu gihugu cyose ibyo tandukanye nyine barishyize mu bikorwa, noneho barabikosora neza, ndetse bafata noneho hari harabonetse n'abandi bantu bireze, barabafata bo babajyana ukwabo bajya kubakoresha ingando zabo. Bo bana basohoye rwose mbere igihe gitoya mbere yacu gatoya, nk'icyumweru mbere yacu. Hanyuma twebwe baradufata bakiruru abo nyine bitaga les mineurs, twari tumaze gutwara, twaramaze kugira imyaka y'ubukure, ariko ibyo baturegaga nyine byarabaye igihe twari tukiri abana. Nuko noneho urumva ko mu mategeko ntago wavuga ngo umwana nakore, tuvuge ko wenda tuvuge ko umwana hari icyaha akoze akiri mu minere, hari uburyo itegeko ryagomye ko ari mutreta, niba ari kumujyana mu kigo ngororamuco Iwawa bakamujyana bakamugorora, kubera ko bataraba responsable. Ibyo nibyo byagombye, niko droit ibiteganya, nicyo bagombye kuba baradukoreye. Cyangwa se ntushobora kuvuga ngo umwana ubwo akiri mutoya ngo reka mureka namara gukura nzamubaza bya bindi yakoze akiri umwana. Mu by'ukuri ibyo ntabwo bibaho, ntabwo ariko itegeko riteye. Icyo gihe rero baratujyanye, twari 1875 mu gihugu cyose, tuturutse mu gihugu cyose, urubyiruko 1875. Ubwo imyaka twari tumaze muri gereza yari itandukanye, njye ndari ndi mu bafite mu bamazemo mike cyane, urumva nari maze 3, ariko hari abamazemo 10, abafunzwe 95, abafunzwe 94, bamazemo 10, donc 11 ni 10 kumanura kugeza kuri njye wari umazemo nk'3. Batujyana ahitwa Iduha ni ku kiyaga cya Muhazi, n'ahantu ndetse Habyarimana kera yari afite inzu, ariko inkotanyo zari zarayisenye. Ubu ntekereza ko wenda Kagame nawe yahubatse cyangwa iki, ariko hari hari ikigo cy'amahugurwa bajyaga bahatoreza abasirikare, akaza bariya bakabarebe bakaza kabarebe. Buriya ni umuntu uzi kuvuga cyane, biriya birajya avuga uyu munsi bita murenge. Urumva njye muri izo ngando zose, urumva ingando maze kukubwira ni 3. Hari ingando yo kuva muri Zaire ya mbere, ingando yo kujya muri universite ya kabiri, niyo ngando yo kuva muri gereza ni ingando ya gatatu. Aho hose Kabarebe yarahaje, hose yarazaga. Buriya ni umuntu ugira utugambo two kuryoshya urubyiruko, ku buryo yarazaga akakuryoshya rwose. Ntiwibuke ko kinafunzwe wa mugara, urumva ko nubwo bari badufunguye, ariko ni nkaho twari dufite akaguru kamwe muri gereza akandi kari hanze, kuko bahoraga batugatirirwa ubutwa n'ubu twabasubizamo. Ni ukwitonda, kuko uzafungurwa ari uko uvuye, uko nurangiza aya mahugurwa neza tuzaguha igipapuro kigufungura, ariko nuyitwara nabi dushobora guhita tugusubizamo. Bakajya banatubwira ngo bakazana itangazamakuru ngo niturivugishe, tuvuge nyine imigambi dufite, nidusubira mu buzima busanzwe tuzakora iki.
umunyamakuru cyo giye yambaje ikibazo ntishobora kuzibagirwa ko yarambaje ati se wowe bitubwire wowe bite byagenze bitinda mubwira nti ngiye nta makosa yabayeho bamfunze bibeshye ni nta makosa yabayeho ati wakoraga iki ndambwe narigaga muri universite ati none ubu nuta uzakora iki nti nubundi nzasubira we nge kwiga tuziga iki nti numva nakwiga ibintu bijyanye n'uburezi ibintu by'uburezi nti burya kurera umuntu dukeneye abanyarwanda basobanukiwe n'ibintu kuba kuba umuntu umuntu mbese unyamuntu aje je yarambwiye ngo mbese uba kugize ruko defense ngo ntago wakwemera narase nyuma yaho rero ubwo turagiye cyo gutakirageze mu byukuri hagati aho ngabafasha amaliste yacu bayajyana muri za segiteri zacu bayajyana muri ibuka muri za bari abantu barokotse nyine amaliste bayajyana nyine ngo bajye gukora screening bajye bareba niba hari umuntu kuko baravuga ati aba bantu niba hari uwakoze ibyaha by'indengakamere ibyanka byo gufata ku ngufu ibyaha byica rubozo bo baravuga ati abo ngabo bo ntago iyo liberation conditionnelle ntago ishobora kubareba nuko ayo mariste rero bayohereje muri secteur urumva twari dufite ubwoba tuzi ko wende nta wamenya wende bahita babigushinja nta wamenya ariko tujye kubona tubona umunsi wanyu murageze harabo wacyusubijemo muri gereza nk'abatanu hari n'abamenye bamenye ko bagiye kubasubizayo baratoroka iyo ngando barayitoroka ntibayirangiza nyuma ariko twe twarayirangije turayisoza turataha mu gutaha ariko ubwo niho haje ikibazo noneho gikomeye ikindi kibazo gikomeye kuhagera muri sosiyete ugasanga yaragusize kwinjira muri sosiyete nubwo batubwira ngo badukoresheje iyo ngando ngo kugira ngo badufashe gusubira muri sosiyete wasangaga mu by'ukuri nitwe ni nk'ari twe bari gutegura ariko sosiyete yo ntago bayiteguye sosiyete ukabona ntitwiteguye ntago yiteguye nta nubwo yumva ko wenda no muri abo bantu bafunguwe harimo wenda abaregwa ibyaha ariko wenda batanabikoze sosiyete ntabwo yari itwiteguye ahubwo sosiyete yo muri iyo izi ko hafunguwe abajenosideri abantu bari tre danjure ko abantu ari ukubagendera kure mu by'ukuri ukajya aho ugeze mbese ukabona kuba uje muri sosiyete ahubwo nicyo kibazo gikomeye cyane ntabwo sosiyete yari yiteguye ko icyo kintu kibayeho mbese ukaba ntitubona ko hari ikibazo cyo gushyiraho politike yo kuvuga ngo tujye gufungura abantu ariko nyamara iyo politike ntabwo yumvishije abaturage bazabana n'abo bantu nicyo kibazo cya mbere nahise mbona noneho ugasanga aho ugeze hose abantu barikanga ariko ibintu byankuye imigabo cyane bikomeye byanatumye mfata n'icyemezo cyo guhunga icya mbere ni ubutumwa wa musore nakubwiye ugeze kuza gushaka kunyiba kuri brigade yanyoherereje we yantumye arambwira ati banamenye ko bagufunguye ati ubutaha niduhura ati nzakurya amagi ni iryo jambo yakoresheje ntumbaze kurya amagi icyo bivuga ariko yantumyeho iyo ntuza yarambwira ati nzakwica ati nzakurya amagi nuko iyo terime yakoresheje hanyuma igikurikiyeho muri icyo gihe nari mfunguwe hari umuntu wo muri famiye wari wakoze ubukwe rwose turi kwitegura tujya mu muhuro tugeze mu mutugiye mu muhuro nuko abasore bari bati mureke dusohoke hari buwate yari hari i Kigali yitwaga Nyirarock sinzi niwe uyibuka abasore bakundaga kujya nyiri ubwo rero twari turi mu muhuro none ariko bigeze nka saa munani barabaye ati mureke tujye no kubyina ibingibi tubivuyemo reka tujye kubyina nuko turagenda ubwo nuko ngiye kwinjira mu modoka batereka da abasore bagenzi banjye bari muri famiye batanyanga rwose utabona urwango ariko bati reka da batubone wajyayo ntese kubera iki ngo urabona ngo nibwo igifungurwa ngo batongere bakagufunga nafunguwe kugira ngo se noneho n'ubundi uburenganzira hari ubwo uburenganzira misinembero no kujya muri buwate urumva wenda nta muntu utegetse wari wabibabwiye ni ubwoba wenda bifite ibya bindi byita mitungo ni self censorship bari kwisensaringa bakavuga ati oke we ntiwakora ibi ntawabibatumye ariko njyewe bambuze ubwo burenganzira ndetse bambujije kujya muri iyo buwate mu by'ukuri hari abantu b'abavandimwe ariko nanjye kubera ko narabumviye mu by'ukuri ariko njye suro shoka ndabareka ndabireka bunakeye mu gitondo tugiye igihe cyo kujya mu bukwe kigeze tumaze gutera ipasi kositime tugiye kwambara rwose ngiye kwinjira mu modoka batereka dahabati we ntabwo wagenda ntese kubera iki abo ni abantu bo muri famiye Jean Claude nkubwira ni abantu bo muri famiye batanyanga rwose batamfitiye urwango
bamfitiye urukundo ariko rwa rukundo rwabo harimo ndazamugenye zirenze urugero zo kumva ko umuntu bagomba kumuproteja iyo kuproteja nge kumproteja kuri ubwo buryo ariko nge nkaba numva nge hari uburenganzira bwanje buri kubangamirwa icyo gihe rero none natangiye none nyuma yaho haje kuzamo n'ibintu byo kumpiga babandi uwo musore nyine yari yaravuze batagira kumpiga baza kumenya aho ndi ntangira kwimuka bumva mva ikigari aho nari ntuye njya kuba mu ruhengeri nkajya mva mu ruhengeri nkazi ikigari ubundi nkaba nagiye kukibuye gusura ababyeyi ariko ari ukunyaruka mu ijoro sindareyo nuko bigeze aho ndavuga nti ubuzima sinzabubamo kugeza ryari kuri uri kwihisha ntuzi aho umuntu muzahurira nta muntu ukurengera njya no muri kiye kubya kubaza ibyo kwiga barambwira ati bursa yari expiye ntarebo abahungu twiganaga rwose nkabona bari kurangiza urumva bageze mu wa mwaka wa nyuma njyewe ndacyari aho ibyo bintu byose byikubita hasi kubita mu byo nuko nguko nafashe icyemezo cyo kuva mu Rwanda noneho ndagenda ngeze muri Uganda nasanze muri ba basore bose twari twakoranye ingando aho ngaho iduha nahise nkubita n'abantu nka 50 ikampara tumyamanye ndavuga se aba bantu bose nimo mvuga ikiganiro aho bari henshi hari abamaze kugera hano hari ababashe kugera i Burayi hari abakiri muri Afurika mu bihugu bitandukanye nimo mvuga ikiganiro bazahita bibuka twakoze umunsi mukuru twaragiye tujya Kampala rwose turagenda dukora umunsi mukuru turabanza tumva ibi bintu ahubwo utabate ko tutari twabisezeranye bite noneho buri wese akaguha histoire ye exactement la même chose hari abari barishwe deja hari abatarabashije guhunga batabashije guhunga ko bagiye baraswa mu byukuri hari hari ikintu kimeze nk'iyo gihe cyo kuvuga ngo aba bantu reka tubaye tubasohore muri gereza ariko bazadisparece ku bundi buryo hari abarashwe rwose pe hari abatarabashije kujya hari n'abageze i Kampala babaho ngaho turahaba urumva ubuzima buragoranye kwiyadabuta kugira gute hari abamashe kubamo wenda bwari bunagoye tushaka tuzi tugira gute tubaho hanyuma ariko hari n'abageze aho noneho baragaruka aho batari kureka tusubire tujye kureba uko mukumeze baragenda baragaruka barongera barabafunga n'ubu bakirimo hari abari bagumye hanze bari kuvuga bati nta kibazo wenda bizaturuka bakongera bakabasubizamo cyakora ari nk'uwo nzi nawe turaturanye hanga tujye duhura tukabiganira we yamaze ibyumweru bibiri hanze barongera baramufunga twe twigiriye i Kampala nyuma barongera kumufungura ahita aza kibuno ntamaguru ibyaba uramutse ukoze nk'ubushakashatsi ko gutireka nkurikire ndebe parikuru y'abo bantu sosore byaba ari ibintu très intéressant kureba ko mu byukuri n'ubu FPR hari ukuntu ihisha ifata ikintu cya politiki ikagikubita aho ngaho ukabona ni ikintu kimeze nka initiative nziza cyane ariko yajya kubishyira mu bikorwa ikaba ifite uburyo ki gahoro gahoro izagenda ikigikorera ibyayo bipanze ku buryo butagaragara bucece kandi hereye ku ruhande ku buryo nta muntu abantu bazabikeka niyo wajya no kubivuga bakajya bagira ngo muwasazure kubeshya Chaste gahunde ngushimire cyane nakwihanganisha kuko ntabwo ibintu nk'ibyo bifite uburemere umuntu yashidikanya ko no ku munsi wa none kukababaro kaba karahise gashira nuko kwihanganisha n'abandi nkawe tukwifurize ibihe byiza ahura aho ngaho mu gihugu cy'Ubufaransa wakoze Chaste gahunde urakoze cyane Jean Claude nanjye ndabashimira kuko kumu mwanya wo kubivuga ubwabyo ni umuti waruvuze uti wenda turakwihanganisha nibyo kuko ibi bintu twabayemo ni ibintu byagiye bitugiraho ingaruka uretse ko wenda hashize imyaka myinshi twagiye dufatiye wenda cyo umuntu akagira ngo wenda zakira ariko ubyo hari n'igihe cyo kubona ukumva biragarutse mu byukuri ni n'ubuzima tubamo n'ubuzima byatugizeho ingaruka ariko ku bufasha bw'abantu ku bufasha bwo kuba muri sosiyete umuntu akagenda nabasha no kubibamo ubwo rero nanjye ndabashimira kuba mumpa umwanya wo kubivuga nabyo ni byiza cyane ni ngombwa kandi murakoze ya urakoze cyane naho utahashatse wakoze cyane.
atakanyirubu kozwemo nyirubu teruranwe nake bakinumira atakanyirubu kozwemo nyirubu teruranwe nake bakinumira atakanyirubu kozwemo nyirubu teruranwe nake bakinumira atakanyirubu kozwemo.